bakose president ubu ibintu nibyo koko nibyo gutese washize mu gaciro ubu nibyo ariko abanyarwanda tuzigarira gukorera kugiye koko ko muri tumaze kubikiza amini twese dutsindwa nge narumwe noneho abantu bababwira ati kugira mu nama ni sambi za mu gitondo zuzuye ukagira ngo ubabwire bari bavuna ibiti mu matwe eh ukagira ubibabwire bari bavu sasa tunizituye za cyayi saa 3 se Satani zaburi 3 Yesu Kristo na Theophile umumotari wa mbere watwaye moto wo Satani zaburi ngahe ukibivuga ni 3 yinobyeho mana akakumira ni cross rya rwamara ko ngiye kumbwiza ukuri umumotari wese uraza ndamuca mande yo gutinda oya rwose ubusanzwe utarabibwiwe uwese ngiye wa motari bose ko nabisangiye aho bari bari mwababwira ni mwabagabo muramenye kwa kane hari inama ya wa motari ubu iminsi ngahe iciyemo niyo wabwiyogirwa nk'uwikinisha waba utabyibo singayo yose se oya ni ukuri abantu tujye tugerageza twubahiriza igihe ubu se basi bavuga ko bazaboneka nyuma ya saa 4 umuntu ari kuri ibindi ari kubakora muri aya masaha yose duhagaza nawe ndebera uzagashyushyo nasize mu rugo nibuta ngo nticaga wumva njyewe se madamu niyo rose we yaramfumbase ariko ibintu nk'ibyo ntibabiha agaciro aho abantu tubera ibirofu wasanga uhari nabihagarara yandi inyuma nafu baba nasoni bagira ndakubeshyirikira ino mwere kwinjira reka shaka gusa ubwo ugiye ugasanga niwe wenyine umaze kugeramo simbona amasaha yageze amasaha yahe kuva ryari twebwe dukorera ku masaha kuva uyu munsi ariko puisa ubu nisanga si nka saa 3 gatata mu kumwoyo saa 5 we mwese nawe kwinjiramo ni abandi bantu barimo abandi bantu bagomba kuba barimo ni abahe si wowe wenyine uraza uhagarare hano undi azahagarare hano birarangira gute basuri sorry waza amasaha twahagaze hariya tubategereje ko mwarana bivuze kungira umucakara ako perezida ndagukura mu amaso ntunyinishe nzongere gutwara moto guteze ubundi sisanzwe yitwara gute nta bwenge ugira ubwenge ndabufite waba nta bwenge se ugakorera perime gute perezida wese perime warayikoreye yego nyine inyamirambo kuri tapi ako puisa ko nta nisoni mugira wowe perime wayikoreye kongo tutari kuno nubwo nge nahise nkorera inyarwanda nanjye narayihinduje kayihinduze ro nawe urimo ndaza guca amande zamukanga yagira umuntu winjira ntaraza kandi nzane n'abandi kagira inkuru rero mubwire buriya kintu mutazi aka kayi ni umwimerere wumve ko nta kindi kintu kimwe baba bavanzemo cyari karatangaza ni kenshi ako ni ko keza gafasha mu igogora wigorora ariko ndabyemeye burya kutiga si ikintu uzwi ibyo bintu uvuze n'uruhinja rukumvisha rwa guseka neze ko aribwo bwa mbere iryo jambo ryumvishe bivuze ko ntaki nta buzima buzira umuzi ufite ubundi kugora ni ibijyanye n'ubuzima kabisa ha ndi guhera urumize ibintu kugeza ubisohoye biba byagenze neza ariko mwareka tukagira vuba tukajya mu nama turi amasaha yageze nabyinama abantu inama si n'ibikera bagiye kuvuga utaze ibintu byose basanzwe babivuga ibintu by'inama nibyo bindi baba kutubwira ibintu byo kwishyura ng'imisoro n'ibiki koperative inama ntacyo kimwe zizakugezaho ariko igogora igogora ni ubuzima igogora niyo igufasha niryo rifasha ibintu by'inama inama se n'ubuzima inama ni ubuzima usibye inama si wabo yego umuntu hano hirya aha kandeba rufonzi dore bya bihoni ubwo n'umwanzi ko mbagira inama y'imibereho yanyu myiza aha ngereka nigire mu nama ndabona amasaha yageze yenza make Dr. Muyombo Thomas we iki president ni iki komeza inama wari urimo nanjye ibyigogora nyine kubimenya president ni iki komeza inama wari urimo nanjye nyine kumenya ibyigogora president ariko amasaha y'inama yageze nibwo kibimenya se oya ako shaka ubona ngana nawe niba unandi utari kundusha umwaka umwe yaba ari wowe undusha se bwo biguha uburenganzira bwo kuza kwiyanika hano wareze impanga nk'iyifi n'umunwa nk'uwisanzwe uko wakerewe mu nama muranyihanganira byo kwihanganira byubibwira inka nyabugogo genda mu bandi nk'abe bakerewe aho bakaturitse tukinje ngiye reka nkubwize ukuri ndinjira aho ku kibi ni cyiza ubu twakudiha asundi mira ni mamura myinji gusa ndabwo rebo ye ujya muri ka mafrere ngiye ndinjira hey nyuma yo gutinda kuza mu nama ushaka no kudiha vice president ariko president ariko twumvishe ko nzutemera no kwinjira urabyemerewe sa ni wanyi si nka yose si rewo kuna sayinda yana cerewe nge nje nyine sa cerewe none ari guhimana nabandi wowe ahubwo uracibwa amande menshi ariko puisa utabeshye sinakomeje ngo twinjire twinjire sha nabeshe nabyo wambwiye mana we prisa prisa genza nacyo shaho rwose amande yawe yamaze kwiyandika
Ese puis iryo jambo naryo navuze. Warivuze ariko mbyeme nyine n'igikosa rya jyo wanze kwinjira. None se wabyemeye kubona amande bari guca ari menshi kandi ubizi ko nabivuze ukamfasha nk'umuvandimwe. Gusa president yanika ashobora kuba yabivuze. Ubwo amande y'ibihumbi 50 niwe urayishyura. Yabivuze yewe namba se kabeshye. Mwananjye ni ukuri puso nabivuze. Wewe komeza kubeshya na gucapa n'urushinge yawe urebe ngo kaririza. Ubwo wumvishwe ko n'aya mafaranga angana. Reka njye sinkora n'umuntu ukuze ibinyoma. We mu bukumba. Bivuze ngo nabyo yavuze. Nabyo biyese yabivugiye. Kereka niba yabivuze naragira ahangaha. Ariko nyamara. Reka. Umva kuzimu. Nukomeze gutesha abantu umutwe. Wamaze niba warenganye. Ubuse uwo mutemewe kurusha umwana w'Imana. Niba muri gasiyo sezeri ubuse. Wese uri. Urikira. Kwareba nka mbonye aza kuba nk'urumogi. Maze abanyamakosa bafite umunwa bate. Nabivuze. Nabivuze. Byahe. Kavugira ibaye nawe nakunoba. Kumande banciye nkongeraho nakuvuze. Asi umwe mumvishe neza hari ikintu kibi mvuzera abo baza se wabaje imbara ikizo uvuze aha kanikekeke nacyakugira hanyuma rero hatinze mu mayira nubundi inama yatinze umugubi igikorwa tugiye kubanza gukora buri wese kugira ngo yinjiremo hano agiye kujya abanza atanga amande y'ibihumbi 5 urese yanike uratanga 50 ndabizi nyine wibinyibutse kuvuga nabi n'ibirayagabanya ngo yagire 20 muvandi kuvuga neza se byo birayagabanya twumvikane Sibyo gusa kandi ikindi kintu cyongereho nyuma ya mande y'ibihumbi 5. Buri motari wese ura n'undi uraza nyuma ku mande y'ibihumbi 5. Turongera inkonjima. Utabishaka yazinga amabinga yagasubiriwe. Kubera kuri wowe ndabona ari ufite manini. Ndavuga amabinga. Ubwo nyine mumenye ko inkunga y'ibihumbi 200 leta ari giye kwa buri motari usa muri iyi nama. Nabyo mubona. Wowe nacyo usturabyemeye. Ngiki ngurabyemeye? Arabyemeye. Ntabwo mvika y'Rwanda. Niba utabyemera wikomereza. Ninde utabyemeye. Sawa. Mutonde umurongo. Amafaranga muyeshyire hafi. Uzajya winje utanga 5,000 urya n'inkonje ya imwe wikomereza. Makuriza parasitamol ujye ugenda. Habaye iki? Makuriza parasitamol ujye ugenda nagiye ngo habaye iki? Umutwe barawumenye nyine. Ndiyinjire. Iki? Yonkonje nawe wayishyura amafaranga. Ni 10,000. Amatake nze ya sisa kwa mafozo. Apfungubite yonkonje. Yinjire. No kuri singe wari ukurikiyeho. Nawe uri bugerweho, ishyura huko. Yinjire. Nawe wakerewe. Nta muranyihangana kabisa. Oya ntakwihangana. Uratanga amande 5,000. Bitwe n'inkonje. Kandi rabimboye n'ura yigukubye. It was at this moment he knew. He up. Kwanza tutanatinze uremera gutanga amande y'ibihumbi 5 ukanakubitwa n'inkonje cyangwa uremera guhomba inkunga y'ibihumbi 200 nakubitwa inkonje kabisa
Ndabona mwese wagira ngo imitwe yanyu iteme ibijumba, ariko mbamenyesha kandi namwe mwabyite. Kuko njyewe reka mbabwi nago namara amasaha nimbategereje, kandi gahunda mwari muyimaye igihe kingana kuriya ngo mbireke birangirire hari. Reka. Kandi regana namahitamo mwari mufite, kuko inkunga yanyu mwese igomba kunyura kuri president. Niko kuri. Yego muyobozi, ndakumva. Oya mwari muzi ko ndi kubabeshya se? Harya suwe perezida wa mutarira? Yego ni njyewe. Ya nkunga twabageneye izagucaho. Zaca kuri nde? Wowe. Inki? Ya nkunga twemereye mutari nyamuneka. Ntuyibuka se? Ndayibuka neza. Twabihinduye ntabwo izagucaho. Ngwiki? Ntabwo izagucaho, buri mutari azahabwiye ku giti cye. Twasanze byakugora kabisa. Agashyundu kanje. Humura mukanye ugiye kubona umuvandimwe nubwo muture muhuje umutwe. Wowe nakungora. Ntabwo byabura gukora ibintu byinshi. So twahisemo kuzibaho ku bwabo kuko n'ubundi nibo zigenewe kandi nibo bazazikoresha. Ubwo rero twabonye nta mpamvu zo kugira ngo zikunyireho kabisa. Nyamara nakungora. Perezida wiki hagararaho, ibintu bibikoze ari byinshi birapfa. Yeah! What? Yapfa kugira ngo ngewe mfite.